Nkuhaye ikaze kandi nkwifurije amahoro y'Imana wowe udukurikira umunsi ku munsi. By'umwihariko ndashimira umuntu wese wakoze subscribe hano, n'utarayikora ndamusabye nakore subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Nk'uko nabikubwiye, niyemeje umuntu umwe ku wundi, umu YouTuber umwe ku wundi, yaba umuhanzi, yaba umunyamakuru, yaba channel icaho amafilime, nzagenda mbereka amafaranga channel zabo zigenda zibinjiriza binyuze hano kuri uyu muyoboro wa YouTube. Uyu munsi rero tugiye kureba channel ya Papi na Dorcas ibinjiriza amafaranga angana gute mu bihangano byabo bagenda bashyiraho buri munsi. Abangabo Papi na Dorcas ndetse n'umupianiste wabo witwa Merci bakora indirimbo zo mu bitabo, bakaziririmba, bakazikorera n'amashusho, bakazauploadinga hano. Twagenda twibaza tuti: se izi expenses bakoresha, kujya muri shooting, kujya ku ma location ahenze, bo bagaruriza he amafaranga? Reka turebere hamwe rero ni amafaranga angahe iyi channel yabo ibinjiriza, cyane ko izi ndirimbo baba banazicuruza no ku yandi ma platforms nka za Audiomack za n'izindi platforms zicuruza imiziki. Abangaba rero, usibye kuba basakaza ivugabutumwa, ibingibi binabinjiriza amafaranga muri rusange. Reka turebere hamwe channel ibinjiriza amafaranga angahe. Channel yabo ikaba ari channel ifite aba subscribers bagera ku 784,000, hakaba hariho na video 534. Iyi akaba ari channel ishobora kurebwa mu minsi 30 n'abantu bagera kuri miliyoni 7 cyangwa se bakaba na miliyoni 8. Nk'ubu ngubu mu minsi 30 ishize yarebwe n'abantu 7,883,000. Yes, aba ni abantu baca kuri ino channel, kandi urebye nta post cyangwa se nta upload nshyashya iri official iriho wavuga ngo niyo barebye. Ni ukuvuga ngo bya bihangano byabo bya kera baba baragiye bashyiraho nibyo biba bikirebwa. Reka turebe ku kwezi ino channel ibinjiriza amafaranga angahe. Ku kwezi ibinjiriza amadolari hagati y'amadolari 2000 n'ibihumbi 31,500 by'idolari ku kwezi. Ni ukuvuga ngo niyo bataka-uploadinga byonyine, aba viewers baca kuri channel yabo buri munsi bashobora kubinjiriza 2000 by'idolari. Reka turebe ku mwaka ino channel yabo ifite ubushobozi bwo kubinjiriza amadolari angahe. Amadolari bakwinjiza ari hagati y'amadolari 23,600 ndetse n'378,400. Ayo niyo mafaranga ino channel ya Papi na Dorcas ishobora kubinjiriza, hamwe no gusakaza ubutumwa bwiza baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza. Aya niyo mafaranga binjiza kuri YouTube channel yabo. Kora subscribe kugira ngo uzimenyere n'abandi bose amafaranga bagenda binjiza ku ma channels yabo. Murakoze.